ndakubwiye ngo nsobanurira Dadi, ntabwo nansobanurira ibyo nakubajije. Nsobanurira umuntu witwa Dadi muvugana ni muntu ki, ni uwa hehe, akora iki, ashinzwe iki muri uru rugo. None iyo telefone yo uranayinsobanurira ku ye anyitaho akwitaho mu buhe buryo? Ubwo ari bwo bwose. Ubuhe buryo? Busobanure nyine, ngiye mbwira uburyo ki akwitaho. Ni wa muntu umpamagara akambwira ati mu rugo bimeze bite, umugabo n'abana n'umwana ameze ute, akamubwira turaho. Urumva yaragize akambwira ati subura kibazo buba bufite mu rugo, njya kubona hari udufaranga nyohereje. Kungu ki? Njya kubisobereho. Hari n'ijya nyohereza n'abafaranga. Ayo mafaranga yakoresheje iki? Yakoresheje iki hano mu rugo? Ariko reka kubaze kwera, ubundi ugira ubwenge butekereza kwera. Ugira ubwenge butekereza mbese y'umugore. Reba hano, ugira ubwenge butekereza aha ngaha. Uguze kuri kumurubanya wowe ufite ikihe kibazo? Dekura ko. Ngwino hano hagarara. Kuruba wa murubanya. Uguze ura murubanya kuri yanagiye uze murubanya. Uko wagira ngo ndi iki? Mana y'isi n'ijuru. Mana y'isi n'ijuru. Mana y'isi n'ijuru bike. Ndashaka umbwire muri iyi telefone. Iyi telefone narayihize muri urugo narayibuze. Iyi telefone narayihize narayibuze. Kajya numva ukuntu uvugira kuri telefone, nareba kuri telefone nkabura umuntu muri kuvuga. Nsobanurira d'abord mbere na mbere kugira ngo ibyo nkubaza ubinsubize neza. Iyi telefone wayikuye. Aka ga telefone katarengije mu bitano wagakuye. Iyo naguze. Iyi telefone nuvuga ngo umutungo w'urugo iyi telefone irimo. Yego. Iyi telefone irimo. Yego, ese kuri kubaza ibintu byinshi bite byawe. Iyi telefone ba muri urugo nka gute mu buhe buryo ntazi. Nasa telefone ba mu rugo gute? Iba wowe ugire kujya uyikoreshe givugishe. Mana se nkavuga ngo nkaho wibeshye nkubite wibeshye. Mana yanjye reka nkubwire. Mfite umujinya umunsi n'intara gutera mu gukubita hasa ubwo ndakwica. Iyi telefone iba muri urugo gute ntayizi. Kuki uyivugiraho wihishe? Reba nyikuye munsi y'igitanda. Nyikuye munsi y'igitanda ndi gukora amasuku. Nuvuga ngo urivugiraho warayuka kujya kwihisha munsi y'igitanda. Kare kuko wabona rire nawe time. Gese na telefone munsi y'igitanda. Iyo telefone kure. Kera telefone narayiguze. Tubizo ariko nkwereke. Umva. Tubiza neza witonde. Tuza ndo umugabo. Tuza ndo umugabo muri urugo. Umugabo se ni wo gukubita umugore. Mugabo akubita umugorera. Akoko Mana y'isi n'ijuru nacumuye iki kugira ngo ngire umugore w'ikigeragezo kuri uru rwego. Ikigeragezo se kihe? Fata telefone. Kugura telefone ubure no kwishimira ko naguze kandi gafone. Wowe urababazwa n'iki? Buretse nsobanurire ibintu ngiye gukubwira witonde ntakukubita iki n'imigere myinshi cyane hanga nkahita. Kubitande. Uri itonde neza uko bitandari. Buretse gatoya. Mana y'isi n'ijuru ndashaka kumenya umuntu muvugana yitwa Dadi. Sori we yagusaje. Ndashaka kumenya buretse. Barajya igikuba cyacitse. Ndashaka kumenya umuntu witwa Dadi muvugana. Papa wawe nimero ze ndazizi nazishyize muri telefone yanjye nsanga nagarese. Uwundi witwa Dadi ninde? Dadi ni umusaza. Ujya kuvugana nawe ukihisha. Ntabwo ujya arihisha ariko. Wirirwa hano. Iyi telefone nari nyize uvuga nari muze si uyu muntu ko muvugana. Hawi Mana nizaza gurara telefone kuko ujye kubwira gurabuze telefone. N'amatushu boshye telefone ni. N'amatushi y'igiri zagiye guhamagara. Ndakubwiye ngo nsobanurira Dadi, ntabwo nansobanurira ibyo nakubajije. Nsobanurira umuntu witwa Dadi muvugana ni muntu ki, ni uwa hehe, akora iki, ashinzwe iki muri uru rugo. None iyo telefone yo uranayinsobanurira ku umuntu yitwa Dadi reka narakubwira. Ni umuntu mfata nka papa waje, umupapa unyitaho. Unyitaho baza waramusutse buretse akantu kandi akwitaho nkanda ashinzwe iki. Ni umuntu uso kwitaho si nkaho ari papa wawe. Je anyitaho kwitaho mu buhe buryo? Ubwo ari bwo bwose. Ubuhe buryo? Busobanure nyine ngiye mbwira uburyo ki akwitaho. Ni wa muntu umpamagara akambwira ati mu rugo bimeze bite, umugabo n'abana n'umwana ameze ute, akamubwira turaho. Urumva yaragize akambwira ati subura kibazo buba bufite mu rugo, njya kubona hari udufaranga nyohereje. Kungu ki? Njya kubisobereho. Nijya nyohereza n'abafaranga. Ayo mafaranga yakoresheje iki? Yakoresheje iki hano mu rugo? Ariko reka kubaze kwera, ubundi ugira ubwenge butekereza kwera. Ugira ubwenge butekereza mbese y'umugore. Reba hano, ugira ubwenge butekereza aha ngaha. Byose n'ibiki wigira uranyigirisha ibiki by'ibyo bitekereza ko mbyumva. Ndi gukubaza ugira ubwenge butekereza mu rugo ukanatinyuka umpangaya amaso ngo ngakoherereza make. Ogera uko bite?
wongere unkoreho ngakoherereza make wongere unkoreho bisubiremo neza twumva anyohereza amafaranga ukayakoresha iki uyakoresha hano mu rugo mu rugo rwande rwawe uwo musaza nta rugo rwagira rwawe nanjye mu rugo rwagira yego none se urugo rwawe wenyine urwibanamo ikintu cye kibazo ufite ikibazo ufite uyu mugabo umuhamagara ntawe mamagaye ndavuze ngo muhamagare wese wamuhamagaye muhamagara wanjye ugenda ukora dukora segi kuvukora uyu mugabo umuhamagara muhamagare wese wamuhamagaye kandi uru rugo rurasenyuka wowe ushaka rusenyuke ubundi se ruriho rurihora cyengera kuri level yo kuvugana n'undi muntu nkavuga ngo ameze nka papa wanjye akazaza amafaranga uri he ubuse ubona nsuka nta kazi ngira ukajya amafaranga yavuye wayama bande bayaguha tadi ariko mubaze we ubundi ubwo ugira ubwenge babutekereza neza uratinyuka ukanabisubiramo imbere yanyu ndetse niba utagira isoni hagaranga bisubiremo twumva ariko ubundi gere sedekura umwe gushaka yigereka ubundi ko wiriwe wigize umugabo koko naye wabifirinze uri kunkubita nka kwihorera ubwo uri kumva agiye nta mbaraga afite zo kukwishyura ahantu wahereye ucanga ishyi umuniga ugira iki ariko jewe abagabo rero byubahiro mukuda bijya bishaka niba wumvishije hari umuntu uha amafaranga umugore wawe ni nk'abaciye amabere guha amafaranga umugore wawe amafaranga w'umuherekeza wumva nshimya guha amafaranga ni banki none se umeze nka papa wawe iyo aguhaye amafaranga umuha iki nyine ni umuryango utabara imbabare se aguha amafaranga nta kindi wumuha kigikize jya ubona mva hano muri uru rugo wazi wadetse ase wadetse fatisha uriya telefone nk'umuhamagara suri kumwandagira unkubita unshaka ye nawe muhamagara sokereye ko muvugana fata muhamagara umuvugisha muvugisha bicari ndamuvugisha wintsembura n'ubundi reka mu kanya arampamagara tuza arampamagara urashaka y'icyo wadetse telefone yarayiguriye n'iyanjye ubundi telefone yanjye ikureba hiki urabona fata telefone yawe ngo ndebe abo muvugana telefone ni iyanjye telefone ni y'umuntu ku giti cye ubundi ko ariho bihera amatika ava mu rugo wowe umfatira telefone nkandi niba telefone ubonye atari iyawe ukaba umbajije telefone yavuye he nkakubwira ni iyanjye urayishaka hirya abo tuvugana barakureba abantu uvugana nabo barakureba genda zinga imyenda umusanga noneho kubanza no kumuhamagara noneho ugukonfirime ko umuntu ngari ndi wawe niba kuko aguha amafaranga mu rugo rwanjye nk'ukuyoboza zinga imyenda umusanga wese wagiye zinga imyenda umusanga weho wagiye we ntabwo wagenda bigakunda ariko ugiye bona agasuzuguro nk'ako ngako ntuzakazane muri uru rugo rwanjye iyi nzu sinzigera genda zinga aho kugira ngo givemo wayisohokamo iyo biteto karayitsareho aho bigeze kopfara sinkavuga ko nguca imbere ugenda guca inyuma nibyo ushaka niba mwubashye nkaguca imbere nkagenda wowe urashaka ntabwo ushaka kubifata ngo muhamagare mubwire iki ndamuhamagara mubwire ariko ubundi ndamuhamagara mubwire iki mubwira ikintu ushaka ko mubwira fata telefone umuhamagare nyine mubwire iki muvugishe numva si ukububwira se dadi umeze ute muvugishe numva ntawe mvugishije wese wamuvugishije kandi uretse nzamwe kandi urashaka ko nkora amahano muri uru rugo ayahe mahano ubona wowe uri mu bantu bantera ubwoba ubona bantera ubwoba yego wowe ndashaka kubanza gukura ntuza kogeresha ntunakine wowe nkanakwereka aho wahereye unkubita nkakwihorera ntunakine iyo mikino twibyimbya mu biki uwo wigize amahirwe ubonye umuntu araduha amafaranga aradufasha waragize ukajya kwisaza ujya ubona adenga hano muri uru rugo hiveri niyo naharenga
hari inka n'abaciye amabere we ntugenda se nzi uba ugiye he ntumbwira ngo ugiye mu kazi waba utakoze ukavuga ngo ukabura urasohotse mubaza aho ugiye ubona ufite umugore wirirwa mu rugo ko yakwambere kugeza kundi wa mbere mva hano ugiye gusenga gusa cyangwa ugiye guhaha ku muhanda uragize ukajya kumbwira ibyo uzi ikintu tugiye gukora uzi ikintu tugiye gukora ugifatisha ukirebesha amaso ndaguteza amatwi unacyakirize yombi sibyo uretse hakuze buretse iki akugiye wahereye gwitotomba ariko bana ako sereka bobwira iyo mbona wibyigije gutyo yowe kari plaque di plaque baby mugabo wagiye abigize seriye ndabwiye uri plaque isasohoka arigendera guys kiro buri bafashe bonsabiri imbabazi gusa yire rajya rigende muri bintu nkabona ndi gushira isori kumbukaho wanyira inkora ndi kurengera uyu dadi mu baby yitwa Anje nashyizeho dadi kugira ngo nyine mukorere plaque ariko ubukuza kubimusobanurira byasaba ko bagara Anje ubundi yaragiza akuba yire akabona ya nimero n'ubundi Edo wanyu ciao ciao